nk'ibisanzwe rero nka Gaston cyangwa se admin ngiye kubakorera ukuntu wakumva radiyo zose z'isi yose nta ekuteri ufite. Iki kibazo nyine nagibonye muri comment, umuntu yaranyandikiye ambwira ngo nzamwereke application yamufasha kumva radiyo nta ekuteri. Noneho agashya nakuzaniye rero ahangaha nuko atari radiyo zo mu Rwanda gusa, ahubwo ni radiyo z'isi yose, haba mu Bushinwa, haba muri Amerika, haba mu Burayi, hose iyi radiyo irabyumva. Icyo ukora gusa ni ukureba video kuva itangiye kugera irangiye, ubundi ukayikora na subscribe kugira ngo ujye ubona ibindi bintu nshyiraho bigezweho. Ni Gaston cyangwa admin kuri Moa Trendings. Reka dutangire nta gutinda. Reka dutangire rero bereke ukuntu bino bintu mbabwiye bikorwa. Icyo ugomba no kuba ufite Play Store muri telefone yawe, kandi ndabizi neza ko nta telefone idafite Play Store. Dore ngiyi nyibereke neza. Noneho Play Store uraza ukayikandaho gutya, warangiza ugategeza gato ikarodinga, ukaza ahangaha usacingira nyine tu, hano handitse search apps and games, ubundi ugasacinga. Noneho ikintu wandikamo, urandikamo Radio Garden. Radio Garden nuko nguko byandikwa, kandi mbikwereka ahangaha. Urandikamo Radio Garden, ubundi usacinga. Noneho numara gusacinga urategereza gakeya, kuko ari internet, muranyihanganira ko ufite internet nkeya iri kugenda gake. Dore ngiyi nyine tu Radio Garden, iyi ngiyi ifite akarogo k'icyatsi mo hagati, ndakeka muri kuyibona neza cyane. Dore ni iyi ngiyi kizeho. Noneho uraza ahangaha kuri install, hanga nshyize agafresh, niho uri bukore kugira ngo uyestare ijye muri telefone. Urakandaho gutya, noneho iroding gakeya, uraba ugiye kuyidownloadinga nyine kugira ngo ijye kuri telefone. Urabona ko mfite internet iragenda gake, ariko ndabikora kandi ndagerageza kubibasobanurira. Noneho urabona ko application yanjye amaze kuyestara, amaze kuyidownloadinga, iri kuyestara kugira ngo ijye muri telefone. Urategereza gatoya nawe niba ariko uri bubigenze, tegereze. Noneho tayari urabona ko yarangije kujyamo, yabaye installed, ndakeka kuri kubibona. Dore ngori ijambo installed bivuze ko iri ku mwanya wa telefone, nubwo wakupa ya application yamaze kujyamo. Noneho uraza ahangaha handitse open, ahangaha handitse open. Ahangaha ndagerageza kubikora mu buryo busobanutse kandi bwimbitse kugira ngo mwese mubibone. Noneho ukande kuri ya jambo open, utegereze, kuko ari bwo bwa mbere iyi application irabigiye muri telefone yawe, iraza gutindaho akanya gatoya kugira ngo irodinge. Urabutegereje akanya gato irodinge, urabona ko byakunze. Hano handitse press play to start Radio Garden. Uraza ahangaha kuri aka kantu nyine ka play nyine aba ariko uza gukandaho. Ndagerageza ndakabikwereka, naka ngaka uraza ugakandeho gutya. Noneho urabona ko urahita uhingukira kuri globe irimo utudomo twinshi cyane tw'icyatsi iri kwikaraga. Ni ukuvuga ngo utu tudomo uri kubona, buri kadomo gasobanuye radiyo. Akanze mbikumvisha urabona ko ihita duhingukiza kuri Kigali Rwanda, ari radio kubyinjiramo cyane. Ubwo buretse wumve irahita ivuga uko ubu iracyayishaka. Urabona ko ubu ngubu izi, reka tujye mu cyabaye rero n'umutwe bwe. Urabona ko ari globe nyine, kuko urabona ko harimo imigabane yose. Dore harimo Aziya, harimo Afrika, harimo Amerika. Ni ukuvuga ngo buri kadomo ahangaha ubu ni radiyo. Ewana ni radiyo kabisa. Urabona yuko ibintu birakora. Urabona ko no mu Bushinwa hose igerayo. Ubundi akenshi bisanga ngo abantu banaterefone ngo ntabwo wakumva ngo radiyo mu Bushinwa. None ahangaha research, ahangaha mweretse research ni ukuvuga ngo uyasacingamo igihugu ushaka. Byoroshye cyane, kuko ugiye kuzenguruka kuriya ntabwo wapfa kuzenguruka mu gihugu ngo uvuge ngo ugiye igihugu ushaka. Urazanga muri search, ahangaha ndi kukwereka neza. Ahangaha handitse noneho ukoremo wandikemo igihugu ushaka kumva. Noneho ngewe reka nze noneho
niyandikiremo Rwanda, mitenza nkande muri aka kadirishya nandikemo Rwanda, reka nze mbikore urebe Rwanda. Ucyandikamo Rwanda hahita hazamo ibihugu byinshi cyane byose by'u Rwanda, ibihugu byose by'u Rwanda, radiyo zose zikorera mu Rwanda, dore ngizi zose ndakeka muri kuzibona. Noneho reka nze mpureyinge imwe wumve, zose zirakora. Singiyi Keti Radio nayo iravuga kabisa. Ahangaha nta radiyo itavuga yo ku isi ari Rwanda, kandi nta ekuteri ifite. Ndabizi neza ko abantu benshi cyane ntabwo bajya bumva izi radiyo badafite ekuteri kandi bakoresha smartphone. Ni ukuvuga ngo rero iyo umaze gupureyinga radiyo ushatse wakwigira no mu bindi bintu byawe bisanzwe. Reka nze nkwereke, ushobora kwigira mu mafoto, ushobora gukoresha telefone yawe nyine bisanzwe kandi radiyo yawe ikiri kuvuga, ntabwo ari ngombwa gugume kuri ruriya rubuga. Guys, ngira ngo nyine umuntu wanyandikiye muri komenti ambwira ngo umwereke iradiyo yakoresha ngo nta mugozi, ngo nta ekuteri, ndakeka iyi ngiyi yabigufashamo kabisa. Urabona ko ahangaha urigira no mu mafoto kandi radiyo yawe ikiri kuvuga hariya, nta ekuteri bisebye, ndakeka wagerageze gusubizwa. Guys, nkomeza kubibutsa gukora subscribe ahangaha kuri Moa Trendings kugira ngo ndetse na comment zanyu zirakenewe. Ubaye ufite shida nyine wandabura, noneho nkaza kugukorera muri video y'utaha. Sawa, ni Gaston cyangwa admin kuri Moa Trendings. Sawa.